mukomeze mugubwe neza kandi mugire amahoro n'amahirwe mwe mwese mudahwema ko wananatwereka tubagezeho inkuru zitandukanye by'umwihariko tuze guhera kuri iyi nkuru igira iti karasira emabure yagarukiye leta nyuma yo kugerageza gukurikira abayirwanya umuhanzi wamenyekanye cyane mu biganiro ku rubuga rwa yutube bitavugwaho rumwe karasira emabure avuga ko ubu yagarukiye leta y'u rwanda nyuma yo kugerageza gukurikira abayirwanya akabona nta cyerekezo bafite ibi yabitangarije mu kiganiro yagiriye kuri bwiza tv kuri uyu wa kabiri tariki ya kabiri werurwe bibiri na makumyabiri na rimwe karasira emabure yagize ati abantu bavuga ko ndwanya ubutegetsi bw'u rwanda hariho umuntu wavuze ngo sinzi uko babivuga ariko ngo urugamba utazatsinda uru usubira inyuma ni urugamba ntashobora gutsinda leta y'u rwanda uko nyivuga yego ntabwo arabere hari amakosa bakora ariko ku rwego rw'ingufu leta y'u rwanda ifite ingufu zihagije yavuze ko ingufu leta y'u rwanda ifite ziri mu gisirikare mu butasi muri diplomasi ubukungu n'imari ati ntabwo rero umuntu nkanjye uzi ubwenge nagerageza kurwana urugamba ntazatsinda urugamba utazatsinda ururwana wisubirira inyuma karasira avuga ko atigeze arwanya leta y'u rwanda nk'uko bamwe babivuga gusa ngo yigeze kujya yumva abatavuga rumwe na leta yifashishije imiyoboro yabo batangiriraho amakuru irimo amaradiyo avuga ko ibyinshi abatavuga rumwe na leta basezeranya ababakurikira batabigeraho ati ariyo mpamvu nanacitse intege ndavuga nti ndamutse nanagiye muri aba bantu ntacyo twageraho nashatse kubigerageza ngendeye ku ma media itangazamakuru byabo ariko mbona nta hantu twagera kuko nta bantu bavuga ngo igihe ni iki ugategereza imyaka baguhaye ukabona u rwanda bubatse convention center abandi bakiri mu mashyamba ya congo barangiza bati igihe ni iki ukabona u rwanda bubatse elena abandi bakiri mu mashyamba ya congo karasira emaburi yibajijweho cyane bitewe n'ibiganiro byagibwagaho impaka yatambutsaga ku rubuga rwa youtube rwe rugue. rwitwa ukuri mbona avuga ko anyuzaho ibitekerezo by'uko abona ubuzima n'amateka by'igihugu mu furuka zitandukanye bamwe mu bakoresha imbugankuranyembaga bakamushinja ibyaha birimo gupfobye jenoside yakorewe abatutsi ibi biganiro ni nabyo byatumye yirukanwa ku kazi ka leta tariki ya cumi na kane na makumyabiri aho yari umwarimu wigishaga ubumenyi bwa mudasobwa computer science muri kaminuza y'u rwanda ishami rya nyarugenge ur crisite kuva muri bibiri ubuyobozi bwa kaminuza buvuga ko ibyo atangaza binyuranyije n'indangagaciro n'amahame n'inyigisho by'uburezi nguko uko niko bihagaze karasiramabure akaba nawe yigobotoye ingoyi y'ubugarasha cyangwa akaba avuye mu bo bitaga ibigarasha nituva aho ngaho kandi rikadusimbukire i rubavu nitugere rubavu turasanga bagira bati rubavu bahangayikishijwe n'agatsiko gakarara amabuye ku nzu zabo bamwe mu baturage bo mu murenge wa rugerero akagari ka rugerero umudugudu wa kabarura bavuze ko bahangayikishijwe n'abantu batazi barara batera amabuye hejuru y'inzu zabo uretse kuba bahangayikishijwe n'umutekano ngo ibi binabangiririza inzu kuko aya mabuye aterwa amena ibirahuri by'amadirishya akabasanga aho baryama aba baturage bavuze ko ijoro ryose bataryama kuko baba bategereje urupfu kubera ubwinshi bw'amabuye aterwa ku nzu zabo akangiriza ibirahuri kahambo jididi yavuze ko hashize ibyumweru bibiri we n'umuryango we bataryama bisanzuye kubera amabuye batera ku nzu umunsi ku wundi umunsi ku munsi asaba ubuyobozi kubatabara ati kuva ku wa gatatu tariki ya makumyabiri gashya iyo bigeze saa moya batera amabuye ku ngo zose aba ameze nk’amasasu. abanyerondo baraje bageze iwanjye babura aho amabuye ava barabireka. batubwiye ngo tujye kurega dutegereje ikizavamo badutabare kuko ubu twiryamira saa kumi ubuyobozi ntibudutabare kuko turahangayitse habimana Samuel we yavuze ko ibibabaho atari ubujura ahubwo ari urugomo kuko biba buri munsi ku masaha amwe ati byatubereye urujijo uburyo aya mabuye aza ni ibintu bidasanzwe uba wumva ari ingo zose utamenya aho aturuka kuko abava hirya no hino si ubujura kuko biba iminsi yose kuva ku wa makumyabiri gashyantare buri munsi badutera amabuye ubuyobozi budufashije bwakurikirana abakora uru rugomo umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa rugerero Nkuru nkurunziza faustin yavuze ko ku bufatanye n'inzego z'umutekano bari gukurikirana iki kibazo ngo hari n'abafashwe bagomba gukorwaho iperereza ati aba baturage baratabaje twara hamwe na polisi na rib hamwe n'ubuyobozi budukurikirana amakuru haza kugaragara ko aho byabereye hari ingo ebyiri zisanzwe zifitanye amakimbirane ubushishozi twabashyikirije urwego rw'igihugu rushinzwe ubugenzacyaha sitasiyo ya rugerero kugira ngo bakore iperereza ukuri kugaragare n'ababiri inyuma bamenyekane aba bantu batazwi batera amabuye mu ngo z'abaturage bibasira ingo zirindwi z'abaturage bo muri uyu mudugudu wakabarora nubwo abayobozi bavuga ko hari imiryango ibiri ifitanye amakimbirane aba baturage bavuga ko ntaho bahuriye n'amakimbirane kuko bitatuma umudugudu wose urara udasinziriye hakunzwe kuvuga agatsiko gakora ibikorwa by'urugomo kiyita shitani mu murenge wa gisenyi abaturage bakaba bavuga ko baba aribo bimukiye mu mirenge ya rugerero na rubavu akaba ari nabo baba barimo guteza umutekano muke n'ubwo ubuyobozi butabyemera ngo nguko bagerageze bakorerwe ubuvugizi bakorerwe ubuvugizi rwose turebe yuko iki kibazo cyakemuka reka dukomereze kuri iyi nkuru ya sena sena yemeje abayobozi bashya barimo umuyobozi mukuru wa reb inteko rusange ya sena yemeje abayobozi bashya mu nzego z'uburezi barimo dr nelson nbarushimana na dr bernard bahati bitezweho guhindura byinshi mu burezi kuri uyu kabiri ni bw'inteko rusange ya sena yafashe umwanzuro kuri raporo ya komisiyo y'imibereho y'abaturage n'uburenganzira bwa muntu ku isuzuma rya dosiye y'abayobozi basabirwa kwemezwa n'abo mu nzego z'uburezi muri abo bayobozi karimo nelson nbarushimana wemejwe ku manywa ku mwanya w'umuyobozi mukuru w'urwego rushinzwe uburezi bw'ibanze reb na dr berinari bahati wagizwe umuyobozi mukuru w'ikigo cy'igihugu gishinzwe ibizamini n'ubugenzuzi bw'amashuri dr imbarusha imana yabwiye komisiyo ko azashyira imbaraga mu mashuri y'incuke agashakirwa abarimu babyigiye kugira ngo umunyeshuri ugiye gutangira amashuri abanza azaba afite ubumenyi bw'ibanza yavuze ko kandi azashyira imbaraga mu kongerera abarimu amahugurwa mu bijyanye n'ikoranabuhanga no gukora ubushakashatsi kugira ngo harebwe aho isi igeze mu bijyanye n'uburezi kandi bakajyana nayo perezida wa komisiyo y'imibereho y'abaturage n'uburenganzira bwa muntu ubuhire adiye yavuze ko mu gusuzuma dosiye z'abayobozi hasuzumwe inshingano z'ikigo umwirondoro no kugirana ikiganiro na buri muyobozi usabirwa kwemezwa mu myanya umuhire yavuze ko mu kiganiro komisiyo yagiranye na dr bernard bahati yagaragaje ko afite ubushake n'ubushobozi bwo gukora inshingano yahawe bishingiye ku mirimo yakoze n'ubunararibonye afite mu burezi dr bernard bahati yasobanuye ko hazakorwa ubugenzuzi bugamije kureba ireme ry'uburezi harimo kureba uko abarimu bigisha uko abanyeshuri biga n'ibyo bavanamo cyane ko ari nabyo yari ashinzwe muri kaminuza y'u rwanda bahati yakoze ubushakashatsi bujyanye no kureba uko ikoranabuhanga ryakoreshwa mu gukora isuzuma bumenyi rikoraho buhuye n'imwe mu nshingano z'ikigo asabirwa kubera umuyobozi bityo asanga ibyo yize nibyo yakoze bizamufasha mu nshingano ze nyuma y'impaka zagiwe n'abasenateri bagaragaje abo bayobozi bemejwe ariko babwirwa ko hari ibikwiye kwitabwaho mu kunoza no guteza imbere ireme ry'uburezi cyane ko hakiri ibibazo byo kwitabwaho Wifurije gukomeza kugira amahoro n'amahirwe muri imana